Kuri uyu wa kabiri mu Rwanda hatangira inama y'ihuriro ry'inzego z'imitegekere y'igihugu mu muryango uhuza ibihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza Commonwealth. Iyi nama ije nyuma y'uko Rwanda rwakiriye inama ya cogampu yabaye mu mwaka ushize, ndetse Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba ari uyoboye uyu muryango muri iki gihe ugizwe n'ibihugu 56. Bosco Kwizera na Byron Dayambaje baratugezeho ibindi kuri iyi nkuru. Iyi nama izitabirwa n'abagarereza Minisiteri ishinzwe ubutegetsi bw'igihugu mu bihugu bitandukanye, amashyirahamwe inzego z'imitegekere y'igihugu, Societe Civile, ba guverineri n'abandi bantu b'ingeri zitandukanye mu nzego z'ubuyobozi bw'ibihugu 56. U Rwanda rufite byinshi rwiteze ku bizava muri inama, ariko kandi narwo rufite byinshi ruzagaragaza, harimo ubuyobozi bwegerejwe abaturage muri rusange nk'uko byemezwa n'abaturage b'ingeri zitandukanye. Nge narahamagaraga ambulance ya Minisante kazi kamutwara, nge sinumvaga ko umuturage yapfa guhamagara ambulance kayihagurutse ikazi. Iyo yazaga ikamutwara nkanje narishimaga nk'umuganga n'umurwayi akishimaga atabarwa n'igihugu muri rusange. Iyo yose ni musaruro w'imiyoborere myiza. Hari na salon de coiffure usanga abantu bafite amakwe cyane cyane bazana injoro nka saa yine, umuntu avuye ku kazi mu mirimo inyuranyo y'imyiteguro y'ubukwe ugasanga cye muri salon de coiffure bwije. Icyo gihe usanga tuvuye mu kazi nka saa sita z'ijoro, saa tano, ariko nta kibazo duhura nacyo haba mu nzira ndetse n'aho dukorera. Buri munsi ntubona abantu bacu bari mu bihugu bitandukanye se bajya kurinda ibindi bihugu? Ubu se bajyayo twebwe tutabufite? Nicyo kimenyetso cyonyine kibyigaragaza, ntabwo wabitindaho. Iyo tubonye abantu bacu bari mu bihugu bitandukanye bagiye kurinda umutekano, ubwo ni uko wacu busesuye. Ibi kandi bishimangirwa na bamwe mu banyamahanga bakunze kuza mu Rwanda. Uyu ni umuyobozi wa kaminuza ya Southern New Hampshire yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Dr. Paul LeBlanc, ubwo yari mu Rwanda, ndetse n'uhagarariye Tech Affinity mu Rwanda, Anub Kumar. U Rwanda ni igihugu cyiza, kiyobowe neza, ni igihugu gendera kuri gahunda, cyitwara neza, ndetse giteza imbere ibikorwa remezo, abantu baho bakora n'umurava. Nkunda kino gihugu. U Rwanda ni urugero rwiza kuri Afurika mu bijyanye n'ikoranabuhanga, kuko iby'u Rwanda rukora uno munsi Afurika izarwigana ku munsi ukurikiyeho. Iyo hari icyo dukeneye biratworohera kwegera Leta y'u Rwanda. Navuga ko u Rwanda ari rwiza. Rwanda nezeza. Umwaka ushize nibwo u Rwanda rwakira inama ihuza ibihugu uzwi nka CHOGAM, ndetse Perezida Paul Kagame akaba ari we uyoboye umuryango wa Commonwealth ugizwe n'ibihugu 56. Umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe ry'uturere n'umujyi wa Kigali, Ladislas Ngirayimana, nawe ashimangira iby'u Rwanda ruteganya gusangiza abandi muri iyo nama ku birebana n'imiyoborere myiza. Icyo twakwishimira tuzanasangiza abari muri iyi nama ni uko mbere na mbere Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu cyangwa Guverinoma n'Ishyirahamwe ry'Uturere n'Umujyi wa Kigali dufitanye imikoranire myiza ishingiye ku bwuzuzanye n'ubwumvikane. Icyo ngicyo ni icya mbere. Icya kabiri ni uko inzego zose zaba iza Leta, zaba abikorera, yaba n'imiryango itari ya Leta, bose baharanira iterambere ry'umuturage. Icya gatatu ni uko iterambere ry'umuturage ridashobora kubaho umuturage atishoboye, umuturage atifite. Niyo mpamvu tuzanagaragaza gahunda zakozwe mu buryo bw'imiyoborere, mu buryo bwo gufasha abatishoboye, mu buryo bwo kubungabunga ibidukikije no guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Iyi nama rero ku Banyarwanda irasobanura ikintu gikomeye ushingiye aho yagombaga kuba yarabereye itashoboye kubera, ariko no kuba ibayereye mu Rwanda mu gihe u Rwanda ruyoboye Commonwealth ni ikintu gikomeye, kandi ibi bintu ntabwo byikora kubera yuko birapiganirwa kandi ni icyizere kitiyubaka. Ni inama yari kubera muri Sri Lanka ku mugabane wa Aziya muri 2019, gusa ntibyakunze ko ihabera bitewe n'umutekano muke wahabaye, bityo u Rwanda ruhabwa ayo mahirwe nk'igihugu cyari cyanganyije amanota, gusa bikagaragara ko uriya mugabane ariwo utari warigeze kwakira iyo nama, bituma bayemerera nubwo bitakunze. Icyorezo cya COVID-19 nacyo cyatumye iyi nama usanzwe iba buri nyuma y'imyaka ibiri itabera igihe yari yateganijwe. Inama nk'iyi yaherukaga kuba muri 2017 muri Malta ku mugabane w'Uburayi, nayo yari yabanjirijwe n'indi yari yarabaye muri 2015 muri Botswana kuri mugabane wa Afurika. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.